Chuti bakunzi ba Mr. Joy ndamumeze mute yewaweye baba we mwari mwarambuza ariko ku bwa mahigwe muronje murambona na cyatuma rero tutabageza amakuru meza cyane yizewe naho ndubageza amakuru ni Mr. Joy nda kimwe nkuko amakuru dusanzwe tuyacisha kuri Mr. Joy nda TV basha gukora sabone cyangwa se subscribe like share comment hasigaye tubasha kugenda na gatanu kuri gatanu twavuze ko buri kimwe cyose tuzaje tukibagerezaho kugiye kandi kuba duhari ntabwo ari kubw'imbaraga zacu ni kubw'imbaraga zanyu ntabwo twabageza amakuru tugende twiyibagiza ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse kugezana n'izi saha aho ibintu bikomeje kugenda bibagatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba ndetse kuba duhari ntabwo ari kubwacu ni kubw'imbaraga zanyu ntabwo twabageza amakuru rero twibagirwe mu gace ka mweso muri aka gace ka mweso gakomeje kugenda gakora amateka mabi akomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha perezida Tshisekedi Chilombo aho yabashije kugwa ihumure byihuse nababwiye ko konazigera mbatenguha nababwiye ko buri kimwe cyose ngiye kuzajya nyibagereza kugira ni mu gingabo za Burundi zose baziciye baziciye kushira ndetse kugezana n'izi saha aho amahanga amwe namwe akomeje kugenda aba ikibazo gikomeye cyane ni mu gihe perezida Tshisekedi abashije kujyanwa mu bitaro ndetse aho baje kujyana umujenerali warukomeye cyane ndetse bakaba bamujyanye mu gihugu cya Burundi abandi bakaba batarabajyana ahubwo bakaba bafite aho baje kubatonera ese wakwibaza impamvu izo ngabo zaba zapfuye nta wundi muntu wazishe usibye ingabo za Burundi ne usibye ingabo za M23 zabashije kubivugana ni mu gihe ibi ngibi bikomeje kugenda bibagatera nzamba cyangwa se akarushya anzamba twavuze ko buri kimwe cyose tugiye kugizaya tukibagerezaho kugiye kimwe nkuko duhari kubw'imbaraga zanyu reka tubashe kunyarukira mu gace ka Kamanyoro ndetse muri aka gace ka Kamanyoro ndetse no mu gace ka Mweso no kubo kugeza kuri izi saha abaturage bari kugenda batabaza ndetse M23 kabasha kubatabarira hafi nanjye navuze ko abyanze bikunze buri kimwe cyose tugiye kuzaya tukigeraho mu bubasha bwanyu ndetse no mu bisingizo byanyu kubwaza ndetse kubw'imbaraga zanyu ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda bibagatera nzamba cyangwa se akarushya anzamba nago twabageza amakuru tugende twiregageza ibibazo biri kugenda abiba hirya no hino aho amahanga amwe namwe yatangiye kugenda yibaza impamvu zitandukanye ndetse kugezana n'izi saha ibintu bikaba bitarafatirwa umwanzuro reka tubashe kuzamuka ku musozi wa Kecanga aho abaturage bamwe na bamwe bagiye bavuga ko ibintu bigiye bisubizwa inyuma ndetse abaturage bagasahurwa ndetse bakabasha kwakwa ibyabo kugezana n'izi saha aho amahanga akomeje kugenda akora ibibazo bikomeye cyane nakubwiza ukuri rero ubu ku musozi wa Kecanga mu gihe igisirikare cya FARDC cyari gifite umugambi mubi wo kuba wabasha guhohotera abaturage basanzwe bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ko bazicwa ndetse bakanatabwa muri yombi ndetse bikaba bivuga ko bimaze kuba ikibazo gikomeye cyane ni mu gihe ibintu bimaze kuba agaterera nzamba chuti bakunzi ba Mr. Joy nda nkuko twavuze ko buri kimwe cyose tugiye kuzaya tukibagerezaho kugiye nakubwiza ukuri wowe utarakora sabone cyangwa se subscribe like share comment ko cyabari ikibazo gikomeye cyane ko nta handi wanabasha kuvana amakuru meza cyane yizewe nakubwiye ko ubu ngiyewe byanze bikunze ko tugiye kuzajya tubageza amakuru meza cyane yizewe ariko reka tubashe kunyarukira mu burasirazuba bwa Congo ndetse n'uburengerazuba bwaryo ni mu gihe amahanga akomeje kugenda avuga ko ingabo zo kwa Sadeke ziramose zigiye aha hantu tubashije kuba tubabwiye ko haba hari ikibazo gikomeye cyane ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda abibagatera nzamba cyangwa se agaterera anzamba nakarushya nzamba rero nkuko twakomeje kugenda tubibabwira ndetse kugezana n'izi saha w'amahanga akomeje kugenda yitegereza ndetse nibaza no ku kibazo cya buri umwe wese ndetse abantu benshi cyane bakaba bamaze kwibaza byinshi cyane ndetse kugeza aho amahanga amwe namwe yagiye avuga ko agiye gutanga umusanzu kuri M23 bikaba ngombwa ko yagira aho iva anawugera ntabwo ngenzi njyamba tengwa n'umunsi n'umwe njyewe buri amakuru yose yize
bwizewe tujye kuzajya tuyabagereza ku gihe mu bubasha bwanyu no mu izina ryanyu ndetse ubu tukaba tugiye kubikora nk'akazi kose. Reka tubashe kugana kuri uyu Jean Pierre Bemba ukomeje kugenda akora amateka yo kubasha gushyigikira umutwe wa M53 ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze ngo bafite kuzaterana support cyangwa se supporting yabo ikaba yabyara agaciro. Ni mujya amahanga amwe namwe yagiye avuga ko hagomba kuzagira igikorwa ndetse bikaba byagira icyo bibyara. Ni mu gihe ubu ngubu ibintu bikomeje kugenda bivugwa ko ibintu bikomeje kugenda bibagatera nzamba aho amahanga amwe namwe yagiye avuga ko hagomba kuzagira igikorwa. Nshuti bakunzi ba Mr. Joyinda, ntabwo tuzahora tubabwira amakuru y'ahantu hamwe, reka tubashe kunyarukira mu gihugu cya Israel ndetse aho ibintu bikomeje kugenda biba ikibazo gikomeye cyane. Njye nababwiye kuko nzajya mbabwira amakuru yose yo mu mpande zose ndetse no mu isi yose ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda abiba agatera nzamba cyangwa se akarushya nzamba. Dore kwa karyoshye kuko adahora mu itama ubu ngubu ni uko tugiye kugira ibyo tuganiraho bindi bikomeye cyane kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda bivuga ko izi ngamba zigomba kuzafatwa ndetse byihuse. Ntabwo twabageza amakuru twirengagize ibibazo biri kugenda biba hirya no hino ndetse kugezana n'izi saha aho isi ikomeje kugenda iba ikibazo gikomeye cyane ndetse bamwe muri bo bakagenda bavuga ko agomba kuzafatwa izindi ngamba zikigeze zibaho. Reka tubashe kwibanda kuri uyu musirikare wa Burundi ukomeye cyane wari usanzwe ayoboye iyi batayo, ariko iyi batayo ikaza kurangira yose ishije nayo abashije kuba yayitakarizamo ubuzima, ariko akaba ari we babashije kuba bageza mu gihugu cya Burundi. Ni mu gihe Ndayishimiye Evariste yabashije gutegeka izindi ngabo ko zajya mu kindi gihugu cya Congo bakabasha kurwana n'izi nyeshyamba basanzwe bita yuko ari M23, ariko bakaba baraje kuzibeshyera ndetse kugezana n'izi saha aho bikomeje kugenda bibagaterera nzamba. Yebaba we, ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu biteye amatsiko, ni ibintu utabasha kwiyumvisha, ni ibintu biteye imbogamizi ndetse kugezana n'izi saha aho amahanga namwe akomeje kugenda avuga ko Perezida Tshisekedi ubwo yagiye mu bitaro ari kugenda yivugisha ikibazo yaba yahuye nacyo ariko nibigire icyo abitanga. Tuti bakunze rero twavuze ko natwe ko tutazigera tubatererana mu bubasha bwanyu ndetse no mu nzira zanyu ndetse aho bikomeje kugenda biba igitangaza gikomeye cyane. Reka amakuru yacu tubashe kuba twagira icyo tuyagezaho cyangwa se tugire icyo twabagezaho mu bubasha bwanyu no mu bisingizo byanyu ndetse ubu ngubu tukaba tugiye kugira icyo tubaganirizaho. Reka amakuru yacu rero tugire icyo twababwira ko ubu ngubu agiye kurangirira hano. Nta kindi mwebwe musabwa usibye gukora sabone cyangwa se subscribe, like, share, comment, inna lillahi.